Red Blue JD. Red Blue JD. Ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2018 inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepute yatoye itegeko ryerekeye intwaro aho ryemerera abantu kuba bakora ubucuruzi bwazo ndetse bakaba bazitunga mu gihe babiherwa uburenganzira kandi amategeko akemeza ko bazikeneye koko. Ni itegeko rifite ingingo 74 risobanura uburyo umuntu ashobora gukora ubucuruzi bw'intwaro, uburyo umuntu ashobora gusaba gutunga imbunda n'ibindi. Ni itegeko ryatanzweho ibitekerezo byinshi ndetse riteza impaka nyinshi mu Banyarwanda. Bamwe bavuga ko gutunga, gukora no gucuruza intwaro mu Rwanda ntacyo bitwaye ndetse bikenewe. Abandi bakavuga ko bidakwiye ndetse bitanakenewe. Gusa iri tegeko si rishya kuko hashize imyaka igera ku 10 hasohotse itegeko ryemerera buri muntu wujuje ibisabwa gutunga imbunda mu Rwanda. Gusa polisi y'igihugu yavuze ko nta muntu wasabye kuyitunga ngo abyangirwe cyangwa se ngo abyemererwe. Itegeko ryasohotse mu igazeti ya leta nimero 52 yo ku itariki ya 28 mu kwezi kwa 12 mu 2009. Mu ngingo yaryo ya 8 niryo ryasobanuraga ko kugira ngo umuntu yemererwe gutunga cyangwa se kugenda n'imbunda agomba kwandikira komiseri mukuru wa polisi agaragaza impamvu ayisaba. Iri tegeko ryavugaga ko mu bisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gutunga imbunda harimo kuba ubisaba ari inyangamugayo, kuba afite nibura imyaka 21 y'amavuko, afite icyemezo cya muganga wemewe na leta cyemeza ko atarwaye indwara zo mu mutwe, afite icyemezo cy'uko azi gukoresha imbunda gitangwa na polisi y'igihugu, akaba atarigeze afungwa mu gihe kingana cyangwa se kirenze amezi 6. Icyakora ngo ntabwo ari buri wese washoboraga kuyihabwa kuko bishingira hanini ku byusaba uburenganzira bwo kuyihabwa akora. Ni kuri itegeko ryavugaga. Ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka abadepite mu nteko ishinga amategeko batoye itegeko rivugururira ryo mu 2009 ryerekeye gutunga, gucura no gucuruza intwaro. Ese iri tegeko ryavuguruweho iki? Kubera iki? Rije gukemura iki? Nta mpungenge z'umutekano w'Abanyarwanda niritangira gushyirwa mu bikorwa nyuma yo gushyirwaho umukono na nyakubahwa Perezida wa Repubulika? Mu gusubiza ibi bibazo turaza kumva nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Bwana Johnston Businge ndetse n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe itegeko nshinga n'andi mategeko Bwana Uwizeyimana Evode. Iki ni ikiganiro igicumbi cy'ubutabera. Ikiganiro cya Minisiteri y'Ubutabera mukurikira kuri Isango Star buri wa gatandatu isaa 9 z'umugoroba. Françoise Umugiraneza, umukozi wa Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe itumanaho n'imenyekanisha bikorwa, niwe wagize uruhare mu gutegura iki kiganiro. Ikaze. Hashize iminsi komisiyo ishinzwe kuvugurura amategeko ndetse n'izindi nzego zose zifite aho zihuriye n'amategeko mu Rwanda ziri mu gikorwa cyo kuvugurura amategeko mu gihugu. Ni ivugurura ryari rigamije guhuza igitabo cy'amategeko hana mu Rwanda n'itegeko nshinga nk'uko ryavuguruwe mu mwaka wa 2015. Mbere y'umwaka wa 2015 itegeko nshinga ry'u Rwanda ryateganyaga ko igitabo cy'amategeko hana mu Rwanda ari itegeko ngenga. Mu gihe ivugururwa ry'itegeko nshinga ryo mu 2015 ryemeje ko igitabo cy'amategeko hana ari itegeko risanzwe. Iyi niyo mpamvu yatumye iki gitabo cy'amategeko hana kivugururwa kugira ngo gihuzwe n'ivugururwa ryakozwe mu itegeko nshinga. Inzego zishinzwe ivugururwa ry'amategeko ziyobowe na Minisiteri y'Ubutabera ubu zamaze gushyikiriza inteko ishinga amategeko 28 ahana ibyaha yavuguruwe agakurwa mu gitabo cy'amategeko hana cyagenderwagaho agahuzwa n'amategeko ajyanye n'ibyo byaha. Rimwe muri ayo mategeko 28 yavuguruwe ni itegeko rirebana no gutunga, gucura no gukoresha intwaro mu Rwanda. Twabajije Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Bwana Johnston Businge kudusobanurira iri tegeko impamvu zatumye rivugururwa. Ese nta kibazo riteye ku mutekano w'Abanyarwanda? Aranatubwira ibisabwa ku muntu ku giti cye cyangwa se urwego ruzakenera gukora cyangwa gutunga imbunda. Iryo tegeko uko ryitwa mu izina ryaryo icyo rigamije, impamvu y'iryo tegeko ni itegeko rigena uburyo bwo kubona, gutunga, gutwara, gukora, gucuruza, kubika no guhabwa intwaro, amasasu y'ubwoko bwose n'ibindi bikoreshwa mu ntwaro mu buryo ubwo ari bwo bwose. Iryo tegeko amateka yaryo nayakurikira.
mu 1979 twari dufite decree loi yo ku tariki 7 z'ukwezi kwa gatanu 1979 irebana n'intwaro, yaje kwemezwa n'itegeko nimero 1/82 ryo kuwa 26 ukwezi kwa mbere 1982. Ayo mategeko yose aza kuzuzwa arahuzwa muri 1979. Hanyuma mu 2009 ayo mategeko avanwaho, hajyaho iryo tegeko ndangije kubasomera ahangaha, ryo kubona, gutunga, gutwara, gukora, gucuruza, kubika, guhabwa intwaro, amasasu y'ubwoko bwose mu 2009. Itegeko ryari riri mu nteko ni iryo ngiryo ryo muri 2009 twajyanyeyo kugira ngo dukore cya gikorwa tumaze iminsi dukora. Ikindi nagira ngo mbasobanurire nuko hari amategeko mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono arebana n'uburyo intwaro ntoya zibaho mu bihugu, zigacungwa, ziganakurikiranwa. Impamvu nyamukuru ni ukugira ngo zitahinduka ikibazo mu bihugu byose. Ayo masezerano, hariho amasezerano ya United Nations y'umuryango mpuzamahanga arebana no gukumira ibyaha birenga imipaka, cyane cyane arebana no gukora cyangwa gukwirakwiza intwaro ntoya cyangwa ibice byazo bitemewe. U Rwanda rwashyizeho umukono mu 2005. Hariho n'amasezerano mpuzamahanga yitwa Nairobi Protocol, amasezerano y'i Nairobi agamije gukumira, gucunga no kugenzura no kugabanya intwaro ntoya muri aka karere turimo ka Great Lakes. Ayo nayo u Rwanda rwashyizeho umukono mu 2004. Impamvu amategeko nk'aya ajyaho ni ukugira ngo habe hari amategeko agenga ikintu. Mu Gifaransa no mu Cyongereza iyo twita principe ya legalite. Principe ya legalite ni ukuvuga ngo ikintu iyo kitabujijwe, kitagira itegeko rikibuza rivuga uko gikoreshwa, kivuga uko gikurikiranwa, uko kigenzurwa, iyo usanze umuntu agifite hariya ntabwo ubona uburyo umukurikirana, ntabwo ubona ikintu wamubaza na kimwe. Niyo mpamvu hajyaho amategeko. Nimwumva bajya mu rukiko bakaburanisha umuntu, niba mwarabikurikiye, mujya mukurikirana imanza z'uko bagejeje umuntu mu rukiko bakamurega gutunga imbunda ku buryo butemewe n'amategeko. Mwari mwabikurikira? Mwari mwumva urubanza rumeze rutyo? Gutunga imbunda ku buryo bunyuranyije n'amategeko ni iri tegeko. Kuko ubundi ntabwo wanjyana mu rukiko ukavuga ko wasanze ntunze imbunda ku buryo bunyuranyije n'amategeko ritariho. Inzira yonyine yatuma uvuga ko nishe itegeko nuko hari itegeko, kandi nkaba nakoze ibinyuranyije n'iryo tegeko. Mu mategeko hana nuko bibaho. Ni nayo mpamvu izi ngingo z'amategeko hana tuzizirikana, tutazihoreye ngo zibure, duhindura itegeko, igitabo cy'amategeko hana, noneho ingingo tuzihorere. Kuko nituzihorera, uwo tuzasanga afite imbunda, ntabwo tuzongera kuvuga ngo twasanze afite imbunda ku buryo bunyuranyije n'amategeko. Nitugera mu rukiko azatubaza ngo ayahe mategeko nanyuranyije nayo. So indi mpamvu mwakomeje kutumva, abanyarwanda bakomeza kutumva imbunda, kandi mwumvise iri tegeko ko ari amategeko ya kera kuva 1979, 1982, 2009 kuza kugeza ubu. Indi mpamvu, iri tegeko ryagiye mu nteko ishinga amategeko, usibye kwimura ibyaha n'ibihano rikabivana mu gitabo cy'amategeko ahana rikabijyana mu itegeko rigenga intwaro. Ikindi ryakoze ni ukurushaho gukaza uburyo bw'uko umuntu physique
cyangwa umuntu nka sosiyete bishobora gutunga intwaro no gukoresha no gukora no kugira gute. Ntabwo ari impossible, ariko ikigero cyari kiriho cyo gukontorora, cyo kubuza, cyo gukurikirana, cyo gucunga, cyo kugenzura, cyo kumenya ibyo ibigomba kuba bisabwa kirarushaho kuzamuka. Mbahaye nk'urugero, urwego rutoya cyane rushobora gutanga uburenganzira muri ibyo bintu byose navuze ni umuyobozi mukuru wa polisi. Urwego runini ni inama y'abaminisitiri. Ibyo ni ukugira ngo abantu batazabyuka mu gitondo bagasanga hariya kuri butike. Nabonaga kuri Twitter abantu bavuga bati ubu rero za butike hagiye kuzaba harimo umunyu n'isukari n'umuceri ku nguni yindi n'imbunda. Ibyo nagiye mbibona, nyine abantu bafite uburenganzira kubaza, ariko ibyo bintu nagira ngo mbabwire ko niba mu itegeko ryo muri 2009 bitashobokaga, noneho birarushaho cyane kudashoboka, ariko kugira ngo bibe bitariho, nicyo nabasobanuriraga mu kanya, twaba twiteje ikibazo cy'uko icya mbere ntabwo turimo duhuza n'amasezerano mpuzamahanga twashyizeho umukono, ariko icya kabiri wabikora akikora akabikora bakamusanga hariya afite imbunda yo ku rutugu yayogoje akagari cyangwa umudugudu, niba mugeza mu rukiko azavuga ati ni irihe tegeko nanyuranyije naryo muri nyereke, kandi niba ntarihari umucamanza azamubwira ngo itahire, ndetse azanavuga ati n'agakoresho kanjye mukampe kuko nta tegeko rimbuza kukagendana, kuko nirimubuza kukagendana ni iri ngiri. Noneho rikabamo n'ibindi byinshi, izakoreshejwe, izashaje, uko zivanwa mu bantu. Iyo watoraguye wagendaga ahantu n'ahandi ubona imbunda, kugira ngo mujye mubyumva uko abantu baba bakora mu mirima yabo cyangwa ahandi hantu bakagera bajya bagasitara ku mbunda. Iyo umuntu yari ayitunze akagira icyaba akaba atagishoboye kuyitunga, uko bigenda. Iyo witabye Imana wari utunze imbunda, uko bigomba kugenda ako kanya. Ari ibintu byinshi cyane biteganywa muri aya mategeko. Nababwiraga ko mu itegeko ryo muri 2009 rifite ingingo 74, iri ngiri ryavugurwaga mu nteko ishinga amategeko, niryo rifite ingingo imwe yongeraho. Izindi ni za zindi zo muri 2009, ariko muri 2012 havuyemo ingingo hafi guhera kuri 63 kugeza kuri 74 zavuyemo zijyanwa mu gitabo cy'amategeko ahana. Ubu rero twazigaruye tuzisubiza mu gitabo cy'amategeko ahana, zirimo ibihano bishobora gukorwa mu rwego rwa imbunda ntoya. Kubirebana n'ibyihariye, gutanga uburenganzira bwo gutunga no gutwara imbunda bitangirwa uburenganzira n'urwego rumwe n'umuntu umwe ku buryo bukomeye. Abantu bashobora gucuruza cyangwa sosiyete ishobora gucuruza, ni icyemezo cya cabinet kizabifata. Ibisabwa umuntu kugira ngo abe yatunga imbunda ni ibintu byinshi cyane, kugira ngo umuntu abyuzuze ndakeka ko ni hafi ya impossible. Kugira ngo ucuruze, kugira ngo umurike aho ushaka gucururiza, ni iteka rya perezida rivuga uko bigomba gukorwa. Twagira ngo rero tubabwire ko deba yabayeho ni deba nziza, y'abantu bakeneye kumenya, gukurikirana ibintu biba mu gihugu no kubisobanurira ababakurikira mu itangazamakuru. Ariko usibye kuvuga ngo haramutse habaye impamvu yo kubikenera, tutazabibura. Gutunga, kunyuza mu Rwanda, iri tegeko rishyiraho n'uburyo bwo kunyuza mu Rwanda intwaro. Uramutse waziguze igihugu cyawe kiri hirya y'u Rwanda ushaka kuzinyuzamo, iri tegeko niryo rikurikizwa. Igihugu cyacu kiri hagati y'ibihugu byinshi, uburyo iryo tegeko utarifite ndakeka ko ushobora gutera ikibazo ibihugu
bindi muturanye bishaka gukoresha imihanda yo mu gihugu cyawe cyangwa se ubundi buryo bw'imigenderanire buri mu gihugu. So ubundi buryo burebana n'ingingo zihariye burateganyijwe, buranoze cyane. Icyo rero abanyarwanda bagizeho impungenge bati ubu rero imbunda zigiye gucuruzwa kuri za butike nimugoroba dutaha, tuhanyure umuntu afate icupa rya byeri narangiza agure n'imbunda atahe. Ntabwo ariko bimeze, mudufashe rwose mubwire abanyarwanda siko bimeze, bahumure, duhumure, ntabyo twakora, nta mpamvu n'imwe. Iri tegeko usibye kuba rigamije kugenzura intwaro zishobora gutungwa n'abantu ku giti cyabo mu gihugu, rinagamije ishoramari ariko rigenzuwe mu buryo bukwiye. Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Bwana Johnston Businge avuga ko n'ubusanzwe intwaro zikoreshwa mu gihugu zigurwa mu mahanga. Iri tegeko riteganya rero ko zishobora gukorerwa mu Rwanda. Nizo zose tuvuga zikoreshwa muri izo sosiyete zicunga umutekano, zikoresha ku buryo mu nyungu rusange twese tukabyungukiramo, zigurwa ahandi mu bindi bihugu. Muri ibyo bihugu zigurwamo ntabwo bazitwoherereza ubuntu bakavuga bati abanyarwanda turabakunda reka tuboherereze imbunda zo kubacungira umutekano. Tuzisangaho ziri tukazigura, ndetse n'inzego zacu z'umutekano ibikoresho bakoresha byose barabigura. Uburyo rero babigura, twebwe dutekereza ko haramutse habaye uburyo bw'uko twakora ibyo bikoresho muri iki gihugu twabikora. Icyangombwa ni uburyo bikurikiranwa, bigenzurwa, bivanwaho bikorerwa, bigakoreshwa imirimo yabyo, bikabaho abantu bakabikoresha. Intwaro zirebana n'inzego z'umutekano z'igihugu ni intwaro zicungwa ku buryo bw'ibanga rikomeye. Niyo mpamvu nkeka ko mutajya mubona inteko ishinga amategeko cyangwa urwego rw'imisoro cyangwa umugenzuzi mukuru w'imari ya leta cyangwa itangazamakuru, impamvu mutajya mubona uburyo bwo gukurikirana ibyo bikoresho bya gisirikare by'inzego zacu zishinzwe umutekano ari ibintu biganirwaho, bitangirwa accountability mu nzego za public zisanzwe. Niyo mpamvu n'abagenzuzi bazigenzura n'abazikurikirana baba amahanga cyangwa abo mu Rwanda babikora ku buryo buteganyijwe, buri confidential, buri control. Ntabwo ari u Rwanda gusa, n'ahandi hose ku isi ibi bintu nuko nguko bikorwa. Hari ingingo z'iri tegeko ryatowe n'abadepite zigaragaza gutunga, gukora no gucuruza intwaro nk'ibikomeye ndetse bigoye hafi yo kudashoboka. Twabajije Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta niba izi ngingo zitavuguruzanya. Gutunga no gukoresha imbunda biremerwa iyo umuntu yujuje ibisabwa, ariko ibyo bisabwa biragoye kubyuzuza hafi kudashoboka. Impamvu rero ibintu bimwe na bimwe bishyirwa hafi na impossible nuko mu buzima ashobora kuba impamvu yuko bikenewe. Niba bikenewe bazavuge ngo yego birahari mubijyane mu cabinet, hari itegeko ribyemera. Ariko rishobora kumara imyaka 10, rishobora kumara 20, rishobora kumara 40 ritarakoreshwa. Umunsi ryakeneye gukoreshwa rizahabe. Ariko hari ikindi cya kabiri, hariho izindi ngingo ziri muri iryo tegeko 70 n'izindi. Dufite ingingo 75 muri iryo tegeko zivuga ibindi bintu byinshi ndetse byo binashoboka kandi mwabonye, ko kugufatana imbunda itemewe n'amategeko, ko kugufatana amasasu atemewe n'amategeko. Ntabwo rero abantu bakora itegeko bagera ku ngingo imwe n'imwe bakavuga ati iri reka tuyihorere ntabwo ikenewe, ahubwo iyo ukora itegeko utekereza ibintu byose bishoboka byashyirwa muri iryo tegeko, izo ngingo zikagumaho. No mu gitabo cyacu cy'amategeko ahana kirimo ingingo zahoze ari 700 n'izindi, ubu ngubu zagabanutse ziri hagati y'ingingo 320. Harimo ingingo kuva twabaho itarakoreshwa, harimo ingingo ziba ziraho zitarakoreshwa. Icyo cyaha nta bakizi, ariko hari ubwo wabyuka mu gitondo wagikoze
abantu bakavuga bati aha icyo wanyuranyije nacyo ni kiriya. Kuvuga rero ko biri byegereye na impossible ni ukugaragaza uburemere burebana n'icyemezo cyaba cyemera ibyo bintu. Nicyo bishatse kugaragaza, ni nacyo abanyarwanda namwe itangazamakuru nacyo bakwiye kuvanamo message iri mu mategeko. Ni ukuvuga ngo biragoye kandi hari ibintu byinshi bigenda bishyirwaho amategeko abigabanya, abigenzura cyane, agabanya imikoreshereze yabyo. Ngira ngo muzi nk'ikibazo cy'amashashi, murakizi amashashi mu myaka 5 ishize wayabonaga ahantu hose, aho uguze ikintu hose wakijyanaga mu ishashi. Ubu ngubu niba mugenda mukurikira amategeko yagiye agabanya kugeza ubu ngubu asigaye ni yandi ari mu ruganda rukora ikintu kigomba kuyashyiramo, kandi nayo akagomba gutanga gahunda y'uburyo atazajya mu butaka kutwangiriza ibidukikije. So ntabwo ari cyo cya mbere, ni uburyo amategeko ateganya ibintu kugira ngo ikintu kiramutse gikenewe, nubwo ari nk'ingamiya inyura mu jisho ry'urushinge, umunsi byakenewe ko inyuramo, tuzabe dufite itegeko rigira rite riyinyuzamo. Okay, ariko ubundi niko amategeko akorwa. Ntabwo uvuga uti iyi ngiyi iragoye, iyi iroroshye, iyi reka tube tuyihoreye kubibare ko igoye. Oya, urayateganya umunsi wakeneye kunyuzamo ingamiya mu jisho ry'urushinge, hazabe hari itegeko rikwemerera ko yanyuramo. Ntabwo ari ubucuruzi busanzwe. Kandi ikindi ngira ngo muzi ko hari aho tuzi kuri iyi si ubu bucuruzi bwagize amategeko asa naho abworohera cyane, bigatuma havuka ibibazo byinshi. Niyo mpamvu rero uhereye muri aho aya mategeko yagiriyeho, iri tegeko turimo tuvugurura nonaha muri 2009 ukaza ukageza muri iri ngiri twimuye ibyaha n'ibihano tukabishyiramo. Niyo mpamvu twebwe nta mpungenge dufite yuko hashobora kubaho ibintu byatuma amahoro y'abanyarwanda, ituze mu gihugu, umutekano wabo bihungabanywa n'ibi bikorwa. Ariko ikindi igiteganyijwe mu mategeko ni ibisabwa. Ibyo bisabwa yewe ndashobora kuba mbiha ruriya rugero, ariko uwabyuzuza nyine yaba yujuje ruriya rugero. Ni ukuvuga ko uwakuzuza ibisabwa biteganyijwe muri iri tegeko, icyo gihe wabona afunguye uruganda hariya aho yemerewe gufungura uruganda hariho hose, akaba yabikora. Icyangombwa ni ukuzuza biriya bisabwa birebire cyane. Impamvu yabyo nta yindi, nuko ntabwo ari ubucuruzi busanzwe, ntabwo ari ubucuruzi umuntu wese yajyamo, ntabwo ari ubucuruzi bwatangirwa impushya ako kanya. Namwe mumbwire ubundi bucuruzi butangirwa uruhushya muri cabinet ni uruhe? Ntabwo nzi. Ubu nibwo bucuruzi bwonyine butangirwa uruhushya n'inama y'abaminisitiri iyobowe na Perezida wa Repubulika. Namwe mwumva uburemere bw'icyo kintu. Ni ukuvuga ko ni icyemezo gikomeye. Niyo mpamvu rero guhera muri 2009 kugeza amagingo aya gukomeza, abantu badakwiye kugira impungenge iyo ari yo yose ko amategeko ejo n'ejo bundi azatuma abantu babona habaye za butike cyangwa se abantu bafite amagaraje aho ngaho n'ibindi bintu bya fabrication locale bimeze bityo. Ntabwo ntekereza ko ariko bimeze nimusoma neza muri izo ngingo z'amategeko. Ariko nagira ngo mbibarize ikindi, izo mubona zikoreshwa mu nzego zacu z'iki gihugu, muzabaze aho zikorerwa. Hagomba ko hari mu bihugu bicunzwe biyobowe nk'iki cyacu, byashobora kugira control zihagije, bigakurikirana neza. Ni ukuvuga ko natwe nk'abanyarwanda umunsi byabaye ngombwa inama y'abaminisitiri igasanga bikwiye, ishobora gushyiraho izo control zose za ngombwa, ni icyo gihe nyine ingamiya izaba inyuze mu ijisho ry'urushinge bikabaho. Kuko ubu ngubu aho tuzigura, icyo dukora ni ukohereza amafaranga menshi cyane y'amadevize. Ntekereza ko tubaye tuzigura Nyagasambu cyangwa hano Masoro, ngira ngo
habaho guhendukirwa. icyangombwa ni uko biriya bisabwa bindi byose bigomba kuba byuzuye, kuko n'ahandi twoherezayo amafaranga y'igihugu. Kimwe mu bibazo birimo kuganirwaho cyane mu mategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu munsi ni itegeko rirebana no gutunga no kugenda n'imbunda ku basivile. Ni itegeko ryemejwe mu ivugururwa rya kabiri ry'itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryabaye mu mpera z'ikinyejana cya 18. Mu bice bitandukanye by'iki gihugu havugwa iraswa ry'abasivile rikozwe n'abandi basivile batunze imbunda mu buryo bwemewe n'amategeko. Abarwanya iri tegeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika basaba ko ibisabwa ndetse n'amasuzumwa ku muntu wemererwa kugura imbunda bizwi nka background check byakazwa. Twabajije umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe itegeko nshinga n'andi mategeko Bwana Evode Uwizeyimana niba hatari impungenge ko iki kibazo cyazaba no mu Rwanda igihe iri tegeko ryaba rimaze gusinywa na nyakubahwa Perezida wa Repubulika rigasohoka mu igazeti ya Leta. Impungenge zo kuvuga ngo abantu ngo hari ibiba muri Amerika n'umuntu ufite umuhoro yakwica. So ntabwo nekereza yuko kuvuga ngo umuturage umuntu yahawe intwaro, twarebye ko umuntu agomba abanza gukorerwa vetting bakareba batari ko uyu muntu kuki ashaka gutunga intwaro. Baragenda bagashaka amakuru, bakareba background information, bakareba uyu muntu ni muntu ki, ese iyi ntwaro arayishakira iki, sibyo? Niba ari umucuruzi akavuga ati ndi umucuruzi mfite amafaranga wenda niyo kwirinda, mfite forex bureau se, nshobora guhura n'amabandi. Ibyo bintu byose abantu barabisesengura bakabireba, bakareba ko utarwaye mu mutwe. Mwabonye ko harimo certificate y'umuganga wemeza ko umuntu atarwaye mu mutwe. Bakareba background information, bakareba niba muri background yawe nta criminal records irimo yo kuba uri umuntu umunyabyaha wigeze gukora ibindi byaha. Abantu bagashakisha bakamenya niba utarimo gushaka intwaro koko yo gukoresha ibyaha. Bwana Uwizeyimana kandi avuga ko iri tegeko rirondora ibyo usaba gutunga imbunda agomba kuba yujuje. Polisi ikabigenzura, yasanga ari ngombwa ikayimuha. Itegeko ryasohotse mu igazeti ya Leta nimero 52 yo ku itariki ya 28 mu kwezi kwa 12 mu 2009, mu ngingo yaryo ya 8 ryemereraga abantu gutunga imbunda babanje gukurikiza inzira zose zisabwa n'amategeko. Ariko byageze mu 2016 polisi y'u Rwanda ivuga ko nta muntu n'umwe wigeze asaba gutunga imbunda ngo abyemererwe cyangwa se ngo abyangirwe. Inshuti bakunzi mwadukurikiye muri iki kiganiro, iki uyu munsi nta tugisoreje. Tubashimiye kuba mwagikurikiye. Iki ni ikiganiro Igicumbi cy'Ubutabera, ikiganiro cya Minisiteri y'Ubutabera mukurikira kuri Isango Star buri kuwa gatandatu isaa 9 z'umugoroba. Ndashimira Umugiraneza Françoise ushinzwe itumanaho n'imenyekanisha bikorwa muri Minisiteri y'Ubutabera wagize uruhare mu gutegura ikiganiro cy'uyu munsi. Mukeneye kumenya amakuru arebana n'ubutabera no gusobanukirwa mwe mu mategeko, mushobora gusura urubuga rwa internet wa3.minijust.gov.rw. Mwakoze kubana na Red Blue JD.